Sishaka umwana w'urugo. Yifata umwana ndiri ibiryo muyabazi. Mukuru w'umudugudu. Akose kumana kingwe ndikumva umuntu ameze nka papa. Eka nigende atasanga hana kahanyici. Ariko umugore nari fitari ugamenya kumwirukana. Bekanze ugamenya kumwirukana twasize kumva umunyu. Yifata kumva umunyu kubita tahashye. Agashaka ngo kongeramo umunyu kubita tahashye. Nahise muhanyina ndamwirukana. Ndagahinda muri wanjye ari inzara yakugize uko. Ariko muyo nawe nyitaho nyumve. Ujaye umwana gucuza ibiryo wiri wabwira. Maze papa ngiye kwigendera musige wenyine ngiye kwisangira mama maze ibiryo ujye ubirya wenyine. Ase koko mwana wanjye ko abikora. Birisere uje gusanga mama wanjye njye kamiriye nyine. Ngo kuri ibintu ukura binkoreye koko. Ubunje kuzaneka njye nyine. Ariko mane wese nije urakoze. Ayi cyubahiro yabaye ngaruzandekwe turashize. Urakoze cyane. Kuma rwose ugiye kundeka rwose ukabutumye umwana wanjye agenda ngazaneka nkarya jyenyine. Mane wese nije urakoze. Ayi natwe abana dukunda zirimo komedi. Ari umushaka gusudiza suderi yazi igihe akora mu rwatana ahantu bita mu isatira rwatana ahantu bita ku muryango wa ruku kwa veterineri ahantu muzi kwa veterineri niho ahantu suderi akorera kandi sibyo gusa nagara akuvanga arasudira afite butike acuruza ikintu cyo cyose sinabaka afite butike nako afite ikibutike aracuruza ibintu byose abantu mushaka ibyuma by'amagara mushaka inkweto z'abana n'ibindi bintu byinshi cyane muze muri societe nyarwanda abantu tugenda dukenera. Suderi ni umuntu wagenda ukabisangaho ubaye ushaka kumubaza rero icyo afite cyangwa ushaka kumuha akazi ko gusudira hamagara kuri nomero iri hano kuri sikini yawe waje ko wagenda umuvugisha kandi mabizi mwabana mwe ntago nababwira ibintu bitizewe nge mba ndi ko abantu bafana banjye kandi nabakunda cyane mugende mwihaye Kahi ikiko. niko acana nta soni uyu wowe nasoni bafata ibiryo nge nahaje kandi ukabimara Yesu wabujya jya urandira ibiryo sha genda guhahira urandira ibiryo naso ndaguhahira. Sishaka umwana w'urugo. Yifata umwana ndiri ibiryo muyabazi. Mukuru w'umudugudu. Akose kumana kingwe ngabana ari kumu. Muyabazi. Ako ndumva ari ruguru. Reka mubwiranye muri ikibazo muyabazi. Banye muri ikibazo umwana akuntu yandira ibiryo. Arandi ibyo mwana. Umuntu ameze nka papa. Eka nigende atasanga hana kahanyici. Muyabazi rwose muyabazi. Komera cyane muyabazi. None se uragendwa n'iki musaza? Ariko buretse gato kufata rwose muyabazi. Rwose muyabazi mfite kibazo. Ikibazo kinkomereye cyane. Urumva? Uba nangamagaza ukumva nahashye nkihahira ibiryo. Ariko mfite cyane hariya. Kirabirya reba nk'isafuri kuyibona uko nimeze. Isafuri kuyibona. Reba gutyo yayuzuye. Ariko ufite inda y'ibiryo gusa. Waya agacezo cy'inda y'ibiryo. Ufite umwana yananiye. None se ubundi ko yakunaniye indiva kurinde? Ibyo by'iyiva simbasanga n'abakuru nyina. Ko nyina njya kumwirukana. Twapfuye kumva umugabo si ubyara. None si inda rumva atarekuye kuri wowe. Ariko umugore nari fitari ugamenya kumwirukana. Bekanze ugamenya kumwirukana twasize kumva umunyu. Yari ifata kumva umunyu kubita tahashye. Agashaka ngo kongeramo umunyu kubita tahashye. Nahise muhanyina ndamwirukana. Kwa muganga bamutegetse kurya umunyu. Kwa muganga bamutegetse kurya. N'abagore bateka bakibinjya kujya kumva kandi kubibyo cye nahaki ntabyo kumva. Reka ugore cyane nabyaye nacyo. Reba gutyo ikintu twapfuye mu gitondo. Naraye niteke ikintu biti bigora. Kandi ibigori beza. Narutetse urusafara rufunigije no hejuru. Umukaritasi wa nyina nabyutse mu gitondo. Sangamo ibisatsi n'ibishishwa. Ibigori gusase. Ibigori ngane gihe. Abandi kwa muganga tuyikwakira ibirego bivuga ko abantu ibigori byababanye byinshi mu mubiri wowe ukavuga ngo yakumara ibigori. Inzara niwe abanyanyishe rero. Urwana rero ikintu ushaka muyobozi. Umuyobozi kuri wowe tu. Umbane muyobozi ikintu ushaka. Yarashaka ko mama gatanya no mwana wanjye. Gatanya y'umwana na se. Ngiye bagashaka gatanya. Twe dutanga gatanya z'umugore n'umugabo. Nina ngiye no ndi kwisabira. Umwana arananiye. Kandi umwana we naniye aho kugira ngo nzamwice. Amfira mu rugagenda. Meya akarira bamuzi. Jewe ngeze ibyo byamye ndabizi. Kandi muyobozi abayobozi bo hasi. Muyobozi nutate mu iki kibazo ciki mu maguru mashyi. Uramwana nangarukira mu rugo. Ndamuhanyina ndamuturitsa ndamukubita nk'imijari ibiri myiza. Ndazamwicaje kandi. Bwa n'ukwihorera urumva. Kubiryo. Turakubika. Mumbeke iki? Tukubika muri gereza. Nase so umuyobozi. Iki? Kamugiza akabanga. Mwe nakabanga. Ko ngiye burura mwana wanjye. Kandi ko mwemera. Ko gikira cyana nyine yaje atwite. Arambeshya nginda nayimutereye ugasoza. Niba yaje atwite. Niba yaraje twite ukabubizi neza ko inda atari yawe. Nagari yanje. Iya nagari yanje.
muyobozi kukagarura hasi kukagarura hasi ngenda haza ariko iryo siranda muyobozi kwa kabiri nzandi mu nama uzaze uvuga icyo kibazo umva rero muyobozi n'ubundi umwana yamaze kumwirukana mu rugo rwanjye nagira ngo mbabwire nk'abayobozi mutazagira ngo umwana naramwanze umwana ni uwanyu ufiteho umujyanyi basi ahaza ntago none mu gihe njye acura ibiryo byanjye aho njye ndishwe n'agahinda kuko umwana ndiri ibiryo ko muyobozi ubuyobozi ariko muyobozi nawe ikira mu kimba cyane wabyaye umwana arimo aragucura ibyo wahaze ndi kubona ko ufite urusaku rw'icyo ufite n'agahinda muyobozi ari inzara yakugize uko ariko muyobozi nawe nyitaho nyumve ubyaye umwana agucuza ibiryo wiriwe wabwiriwe ariko se akwiriza ubusa wajya uhaha byinshi ariko nubwo numva icyo kibazo cy'ibiryo cyanyu pe ngenda birambiwe ahubwo atakira kurambira gute muyobozi nyamurira ikibazo cya rwarwana rwica ariko ikibazo cy'ibiryo ndatigezaho ikibazo cy'ibikomere mwebwe mukazana ikibiryo njyewe mu gihe cy'ikibazo ufite none muyobozi nakumva nagize nahaye ibaza kugira ngo wahise afurayi yuzuye ibigori umukara utazi ngo ni uruzego rw'inkonjo rukanyiriza ubusa koko ibi ni ibintu munyihane na rwarwana narwicara mu rugo rwose none se muyobozi papa ntabwo aragenda atagehesha ahubwo aragufatira arakwica aranyica se ambaza iki erega ndi mu rugo rw'umuyobozi ndi mu rugo rwawe icyo kicyatena cyanjye niko shaka bembe uracyana aho ngaho uracyanyine mu maraso hejuru y'ibyo byanjye wariye ndagufata ndakwica agahamba oya se kandi ntiwice umuntu mu rugo rwanjye maze papa ngiye kwigendera nkusige wenyine ngiye kwisangira mama maze ibiryo ujye ubirya wenyine ahubwo byaba byiza wigendeye njye nk'umuyobozi nkabona amahoro ariko sase koko mwana wanjye koko wabikora birisere ujye gusanga mama wanjye njye neka mwiye nyine umva rwose muyobozi reka itene nagenda umva rwose mwana wanjye urakoze nzahora ngushima ubu ngiye guteka gutaha njya guteka mbirije jyenyine ubu mwayi urakoze yewe cyangwa mbere umuryango wawe pe ahubwo ndarokoze sinjye mbona umugisha akose koko umwana agiye kumara ibindi jyenyine akose yabikora ariko wasanga ari akose mana yisi niri koko mana ubwo kuri ibintu koko urabinkoreye koko ubu njye kuzaneka jyenyine ariko mana yisi niri koko urakoze ayi cyubahiro ni cyawe mwami urakoze cyane kuba rwose ugiye kundeka rwose ukaba utumye umwana wanjye agenda nkazaneka nkarya jyenyine mana yisi niri urakoze ayo mana wesha reka nawe njye guteka kucyumweru nzajya gusenga njyane ituro ryo ku mwana wanjye agiye kusiga nkazaza njye njyenyine ibiryo pe